Deni dusimbukiye kuri iyi ngingo twibaza tuti tubonye mukanya turi kumuza tuvuga ati Tuchel ashobora gutwara igikombe cye cya nyuma ahita asezera, byaba ari ibintu byatari. Ariko se Tuchel koko ni umuntu wo gusezerwa amaze gutwara ziriga Premier League. Klopp tubonye avuga ati Liverpool aho bigeze ndarushye ndashize ndagiye. David Moyes muri West Ham bisa nk'aho ari sezo ya nyuma ari gutwara agahita yigendera. Abasaza ba Roy Hodgson muri za Crystal Palace bararekuye baragiye. Muri Espagne abakiri bato nka ba Xavi bahageze ku rwego rw'uko tubona nabo batangiye kuvuga ati birashoboka ikipe nayirekura ndumva wapi. Hakabaho kwinginga. Mirase Stefan Pioli bamaranye igihe batwarana ariko bari kumubwira ati Inter iri gushyiramo icyuho dushobora kukurekura. Spalletti yafashije Napoli gutwara Scudetto, ariko ubu ngubu Napoli tukibona izaharira aho ngaho bavuga ati umwaka utaha tugomba gushaka undi mutoza. Stefan Pioli soso wayisemira niyo ndi kuvuga n'undi Mirase nyine kuko Inter ni inzagi. Turavuga tuti ese abo batoza ku mugabane w'Uburayi nyuma yo kubona igihe ba Ferguson batwara bakarekura, Arsene Wenger 2017 akarekura akagenda, dutangiye no kubona abakiri bato n'abari bafite akabaraga nabo barekura. Ese twakitega ikiragano gishya ihindagurika no kubyitindagurika guhindura era muri coaching ubu byaba bigeze ku ndunduro tugiye kongera kwitega ikindi kiganiro gishya cy'abatoza? Birashoboka cyane. Football igenda ihinduka. Football yajemo business. Football igenda ihinduka, ni nayo mpamvu ubona hageze igihe ba Wenger bakagenda bavamo, ba Ferguson bakagenda bavamo. Bishingiye ku mpamvu nyinshi zitandukanye. Bishingiye kuri competition yo ku rwego rwo hejuru, bigashingira kuri business. Ibyo byose bishobora kugira uruhare muri iryo hindagurika ry'abatoza bashyashya. Kandi abatoza bashyashya baranagenda banavamo. Twabayeho imyaka myinshi tubona wita ba Rafael Benitez, tubona ba Carlo Ancelotti gikukuza ariko nawe arimo gusaza. Ariko ejo yari agiye kugenda baramukomeza. Tubona ba Arsene Wenger, tubona ba Andre Villas-Boas muri Chelsea, tubona ba ni benshi ariko nuko ngo ubu haragenda haza abashyashya. Wenda ikiragano cya kabiri cyajemo ba Jurgen Klopp, kizamo ba Pepe, ba Guardiola. Bo ariko bakiri bato ariko nabo ni barumuna babo basaza turimo kuvuga, barimo no kuderivaringa kuri level yo hejuru. So kubera ko rero hagenda haza style za football nyinshi. Urakoze cyane wita ukomoza nyine ku kintu what's the purpose. Yego. Nese impamvu niye ahubwo niye mpamvu iri gutuma kuko aba bantu bari kuducika kuki bari kugenda kuki. Yego, no kuvuga ngo nibyo nakoze mvuga. harimo kuba football yarajemo business ikagira uruhe ruhare. Kwango muri football kubera kuzamo business bituma na transfer ku isoko abakinnyi bahenda. Abakinnyi bahenda bigasaba amakipe kuinvestisa amafaranga menshi. Itaka investisa amafaranga menshi ntibona abakinnyi beza. Yatabona abakinnyi beza igatangira guferinga. Brem ikajya ku mutoza. Umutoza nawe kuri rya zina rye yari yarubatse ryiza, ntashatse kurisenya. Ntabibe nka byandi by'abanyarwanda akavuga nka b'abanyarwanda ati aho nambariye inkindi sinzahambarira incocera. Nibyo rero urimo kubona kuri Klopp agera akavuga ati jewe ndabona Liverpool nayisezera. Baramubaza ati se hari ikipe ushaka kujyamo? Aravuga ati nta kipe yo mu Bwongereza nzajyamo. Ntibishoboka. Nta n'iyindi kipe niteguye guhita njyamo. Urumva aravuga ati rwose nta yindi kipe niteguye guhita njyamo, ndetse no mu myaka 2 iri imbere nta kipe yo mu Bwongereza nzajyamo. Bikajya kuri ba Ruben Amorim, akazaho ba Arne Slot,
Ruben Amorim we byaranze aba muganga tureta tubakomozaho fresh tugiye noneho ku kintu turi kubona cy'abatoza bato twatangiye kubona Arteta ku myaka y'imice 40 hafi hari n'abakinnyi bakiri mu kibuga abenshi abarusha 2-3 hari nabo mbanze bangana twabonye nka Pepe Jean ndakina muri Porto banganya imyaka Xabi Alonso Xavi afata Barcelona turi kubona abatoza bato bafata kwa tureta tugikomoza tukiri ku mpamvu ingingo ni ingingo ikomeye ukuntu ndimo kuyumva isaba ko tuzakora ubushakashatsi bwimbitse cyane ariko bitabura ko turi butanga ka overview byibura kuri abatoza turabicamo gatoya ubwo binzane kuri iki kibazo n'undi twari turi gukomozaho point ya mbere wari yigize uvuga ati ni business iri gutuma abatoza tubabura ndongera ingingo use nk'uyingira mu mizi nanone ese ntago waba ari umunaniro kuri abo batoza cyangwa se habayeho science yabaye evolved hari ukuntu kera abantu baga bamenyereye gutwara imodoka za manuel ubu tumenyereye ubu ngubu ko ari kugenda haza ama automatique menshi uko guhindura ugasanga hari umuntu neza akanangira akavuga ati never ngiye ntago nzigera ntwara ikintu cya automatique namenyere manuel ari ameze nk'ukuntu nk'arari kayike bisa nkaho igihe cyamusize ese kuri aba batoza benshi turi kubona batangiye kurekura bibananira ntago baba barasigaye mu gihe cyahise ahubwo football habayeho revolution muri science yuko biri gukorwa nuko bitozwa yego nibyo nabubwiraga nti icyambere ni business ikindi ni style zitandukanye zigenda ziyongera science football science yego ni icyambere ni business ikindi cyakabiri ni football science ni philosophies nyinshi zigenda ziza kumva ngo gegen pressing total football ama low block ibintu byinshi ibyo bintu rero iyo byihurije hamwe bicreating a competition ku rwego rwo hejuru ubundi mu Bwongereza twabaga tuzi yuko niba atari Arsenal ni Manchester United ni Chelsea ni Liverpool urumva zigahora zose zisimburana iyatwaye igikombe ni Liverpool iyatwaye igikombe ni Man iyatwaye igikombe ni Chelsea iyatwaye igikombe na Arsenal zigahora zisimburana na Big Four gasanga nizo equipe nke zirimo ariko byarahindutse aho ujya ukabona ikipe nka Leicester City ivuye mu cyiciro cya kabiri imyaka nk'ibiri hise twari igikombe cya champion ikipe nka Newcastle yubatse umwaka umwe ije muri Big Four nyuma yo kugurwa n'iki Aston Villa ira challenging nyuma yo kugurwa n'iki n'abanya Saudi Arabia ari naho business ziramo iyo taza kuba karakantu ka financial fair play hariho amakipe yisaha abari kure cyane top yego ni hahandi ujya ukabona Aston Villa na Tottenham zirimo zirarwanira muri zira Big Four Chelsea iri ku mwanya wa 10 Man iri ku wa 6 cyangwa ku wa 7 harimo ikinyuranyo cy'amanota nk'atanu ntifite icyizere kizakina na Europa League ibyo muri ntago byigeze bibaho iyo ni ikiriyo ni competition ku rwego rwo hejuru ni handi uzasanga Liverpool yari irimo guhatanira igikombe match ebyiri zonyine zihise zisa nkaho zihagaritse kuri title race abatoza nka David Moyes ndavuga abatoza nka ba Roberto Di Zerbi bo muri Brighton kasanga bazanye izindi philosophy ku buryo azaga kubite equipe nka City twese dutinya burundu kibura iyo pressure rero uwo munaniro izo stress amarushanwa menshi bituma umutoza udashobora kwiyadapta ubu ngubu birasaba ko abatoza bazaba amayeri yabaye menshi uko mbibona bashobora kuza uko mbibona wenda ntago ndi umuhanga cyane ariko mbona basubire mu bitabo bige baziga n'akantu ka adaptation skills uburyo ushobora kwiyadapta muri iyi siri iri kwevaluating fast changing over time buri munsi changinga kujya ukabona nka equipe Sezirange yari ku mwanya wa 10 iraje iri ku mwanya wa 4 kandi iri guhatana n'equipe zikomeye twe dusanzwe tumenyereye byanze ntekereza ko iyo nasobanuye kuri business imihendere y'abakinnyi kuba squad bayihindura mu kugura abandi bakinnyi bitoroshye naringeze nanone kuri tactique kuri point ya kabiri kuri icyo cya football science uragira uti abatoza
twagiye tubona hari n'abenshi batanga izo ngero nka Guardiola ibyo narabigerageje mbere ko aza muri City atakinga time cya kindi bita Anne Blanche aragenda afata umwaka wo kongera kwitekerezaho yiga soma Klopp se bwa mbere buno ibintu abikoze uravuga ati bajye batakinga time bicare bige bisanishe kubiriho noneho babone kugaruka gukaza ubumenyi muri make yego noneho ariko none kuri icyo kihangana izo football science and tactics niki bihindura bizana competition ku rwego rwo hejuru byagezaho n'amakipe atakihanganira abatoza ubujyanye n'umusaruro ntabwo ari nka byandi bya kera Ferguson yashoboraga gutoza imyaka 27 cyangwa se Arsene Wenger agatoza imyaka hafi 20 Arsenal bamwihanganira ari ikintu ashobora kumara 5 yubaka ibye afite full control kuri equipe abinjira abasohoka iki byose afata umwanzuro kuri buri kimwe club management mu bijyanye na infrastructure akaba afiteho ijambo ntabwo iyo si muri football ariyo tukirimo byarahindutse ni nayo mpamvu usanga nk'urugero nka Ferguson barakubwira ati yashoboraga kumara nka season nk'eshanu adatwaye igikombe ariko bakamwihanganira iyi sawa usibye ko Chelsea wenda isa nk'iyahindutse umutoza ari kumara seze ebyiri ku bwa Abramovich utatwaye igikombe ngo kwihanganira atwaraga igikombe seze imwe ya kabiri witwara nabi ntiwayirangiza nice point kuri point ebyiri tumaze kubona yashobora kuba ari ya gatatu wongereho igira iti kwihangana guke kw'abashoramari cyangwa se ba nyiri makipe ba club owners nabyo biri mu mpamvu ushobora kuba turi kubona abatoza bahindagurika cyane umutoza akavuga ati ejo batazanyirukana n'ibyo nakoze muri iyo kipe nabyo byane navuze ati aho nambariye inkindi ntazahambarira incocero nk'uko abanyarwanda bivuga ikintu cya patient ku bantu b'aba club owners nacyo ni ikintu twagatunze abatotsi kuba turi kubona abatoza bahindagurika cyane bahindagurika cyane batabona umwanya uhagije ni nka Man U nk'urugero kugira ngo tuze kubyaza igihe umusaruro nyine buri point tuzaza kuza kuyitindaho ko hari abari kwandika bagira bati yego ko uwo musaruro ushobora kuba muke nka Tuchel twabona Bayern itamwihanganiye bivuye ku kuba nta kintu ari gutanga ariko siko twatangiye kubona abatoza Xavier Hernandez mu ikipe ya Barcelona bameze neza abahaye igikombe cya champion saison ya mbere arapushinze muri Ligue ageze quart de finale ashaka gusoreza ku mwanya wa kabiri ariko ubwe ku giti cye club nta n'ikintu mu bwe akavuga ati ndabarekuye nshobora gukomeza namwe nubwo wenda dushobora kuze kugaruka ku yindi version ashobora kuzaguma ariko biri guterwa n'iki noneho abagaruka kuri cyo avuga ati amatoza nako ngamatoza amakipe nayo ari kunaniza abakinnyi nako abatoza ku buryo tubona umutoza nyine nawe avuga ati wapi njyewe eka mbe mbishyize hasi kandi akiri muto ari bakinjira mu bintu kuvuga ngo equipe irananiza umutoza ntabwo ntekereza ko iyo uje muri equipe ubuzi bazifite uko bingana icyambere Xavier muri Barcelona ifite bya bibazo byayo by'ubukungu kimwe mu byanatumye itakaza abakinnyi bakomeye bayo ubwo ndavuga ba Luis Suarez Lionel Messi yagiye atari uko batandukanye ariko financially mu bukungu bitameze neza bivuze iki rero ubu no wango Barcelona irimo kugenda yubakira ku bakinnyi ba makeya namuca kujyana muri Barcelona nshaka tugume kuri iki kintu cy'abatoza nibyo ndi kugerageza kugira ngo nkwinjize kuri Xavi kuri kwa kushingira ku bakinnyi batoya bo muri academy ya La Masia ya Barcelona ndetse n'abakinnyi ba makeya ubu ndavuga za reject za Chelsea burimo ba Christensen ndavuga ba Marcos Alonso abo bose ni reject za Chelsea niba rero equipe nka Barcelona ishobora kwakira reject za Chelsea sibyo icyo gihe umutoza ni hahandi za adaptation skills cyangwa se adaptation abilities ziba zabaye nkeya harimo ntekereza ko no kwihangana guke k'umutoza kurimo ni bya bindi byo kurebera ku bandi ni good quality yego yareba Real bakavuga ati Real ifite Vinicius Real ifite Rodrigo Real ifite iracyafite Toni Kroos igiye kwinjiza kuba ntafite Ken Mutakire cyangwa bamfite aho ugomba byazuye musaruro bakoresha yego mbajere gute ku buryo equipe iguma kuri uru rwego nubwo itatanga umusaruro ariko
muri icyo gihe hazagenda haboneka ubushobozi ibisubizo byo kuba nakubaka ekipe ntagiye guhangana na kanaka undusha ubushobozi, ngerageza ibyo nshoboye mu gihe nihanganye kugira ngo ubushobozi bwongera imbaraga muri ekipe yanjye buboneke. Nuvuga ngo iyo atekereje ko Real igiye gushyiramo Mbappe iyi saha Real muri imbere nta mwataka ifite ikaba imurusha amanota 10, icyo ngicyo kiba ni kimwe mu bintu bimuca intege akavuga ati se noneho iyi sezo nta gikombe ntwaye, nta Champions League mviriyemo quarter final, ni sezo itaha nabwo nta cyizere nagira ko iyo shampiyona nzayitwara, Champions League nayo nta cyizere mfite kuko izo za Bayern niziramuka zivuyemo kimwe cya kabiri nazo zirimo guhatana, si urwego iriho urimo kurubona, umutoza mwiza, abakinnyi beza, no kuvuga ngo na sezita arimo kubona the same story no kuvuga ngo story ishobora kuzaba yayindi yiseze ishize yo kuba nta success yageze. Bivuze kire agomba kwihangana ekipe ikabona ubushobozi, ya mafaranga yajemo na competition ku rwego rwo hejuru ko amakipe agenda yiyubaka hinjiramo abashoramari batandukanye muri mu ma ekipe, kuko ejo ushobora kuzagira buryo ukabona Newcastle igarutse muri izi league, bituma mu by'ukuri abatoza avuga ati kanjye kuruhuka. Ubuse wansobanura gute ko Zidane yavuye muri Real akaba nta yindi ekipe ashaka kandi yarayivuyemo afite ama Champions League? Ni bwa bwoba. Hari umwe mu bashiti banjye ejo wundi twari kumwe nijoro turi ya match ya Dortmund ndetse na Paris Saint-Germain, turavuga dutariko ati muri mani dutebye, ariko kudushingiye kuri ya nkuru yavugaga ko bigeze ku mazi bati hagati ya Bayern na Manchester United wahitamo, aravuga ati hagati ya Bayern na Manchester njye nahitamo Manchester, kubera avuga duti sinibuka neza impamvu yavuze, cyari ikinyamakuru ni L'Equipe, ndumva ari L'Equipe yabwiye icyo kintu. Urumva bashingiraga ko zose uko ari ebyiri zagize saison mbi, ndetse bikekwa ko zishobora gusezerera abatoza zifite, dore ko Tuchel we byamaze no kuba confirmed. Yego, bivuze iki rero? Bivuze ngo na uwo type yazambwira ati Zidane agira ubwoba, niyo mpamvu yasezereye Real nyuma yahabonye ko Ramos bagiye na ba Benzema. Ariko nanone ku giti cye nimba rero akavuga ati kakana uvuze ko kwiyadapta kagoranye kuri akavuga ati kugira ngo save yanjye nice wabandekuye. Nubwo bwoba nyine nakubwira bushingiye kuri adaptation skills, kugira ngo hari qualities adaptation barakinga batoza biri gutuma tubona bahindagurika nabo. Ubundi hari ikintu kiba mu bagabo harimo kwihangana nubwo byaba bikomeye. Rero kuba wakihanganira ahantu uri ni kwiyadapta muri situation urimo runaka, birimo kubananira bigatuma bahunga bakabuka wa mugani wa munyamakuru. Okay, Sansan aho ni ku ngingo ya qualities point warushyizeho indi nziza, binzana nanone kuri ikindi kintu ubwo nacyo kimbwira first. Abandi baricara bakavuga ati ubwinshi bw'amakipe ko ari kugenda yose ashobozwa mu bijyanye n'ubukungu ko yakigondera abatoza bagiye batandukanye. Yego, ndavuga football development ubijyanye na financial, aho tubona amakipe ya Premier League ubu kiri kugenda kiva ku cyo twakita top 4 cya big 4, aho turi kugira amakipe 10 meza. Chelsea twibona mu makipe ku mwanya wa 9, Man ku mwanya wa 7, aya ari imbere yose afite na yaba ku mwanya wa 4. Villa yigondera umuntu nka Unai Emery. Ese uku kuzamuka kw'amakipe menshi ntibiri gutuma habaho ikibazo cy'abatoza umubare wabo ukaba bake, hahandi icyo twakwita nka coaching development mu bijyanye n'umubare w'abatoza bari kurekurwa cyane bakaba bake kuruta uko amakipe yatangiye kuba demanding ari benshi. Nabyo byabaye biri mu mpamvu dushobora kubona abatoza babo bake. Ibyo n'ubundi birenda gusa nk'aya mpamvu nahoze nkubwira y'amafaranga. Business yaje muri football, amafaranga uko yiyongera niko amakipe inayandi twitaga matoya arushaho kugira ubushobozi bwo kwafodinga umutoza ukomeye. Ancelotti tuvuga mbere yuko ajya muri Real yaravuye he muri Everton. Everton yaryanaga urayibuka yaba Richarlison, uno musore muremure nawe bamwita umukinnyi mwiza wo mu ikipe yo mu gikombe cy'isi na 2014 no
muri iyo kipe umunyamegizike kuva no muri Madrid Ancelotti yabazaniye abyita ngo cyahise yigira muri Major League Soccer akazina ka Flyinze kagiye uwo ngo aranshi what's the name Hernandez izina ryagiye reka tutaza kuza kubitindaho Lucas Hernandez pana Lucas Hernandez Javi gusa nibyo nari ndimo kukubwira Ancelotti ajye kujya muri Real Madrid yaravuye muri Everton urabona urwego rwayo ntiyari muri Manchester ntiyari muri Arsenal ntiyari muri Chelsea ntiyari muri Liverpool bivuze iki rero buriya amakipe yo mu Bwongereza hafi ya yose agenda asumbanwaho utuntu duto cyane amafaranga barayafite ndavuga Newcastle ifite abaterankunga ifitwe n'abanya-Saudi Arabia nabo bafite amafaranga usibye ko bagongwa na ya ngingo ya financial fair play ibyo binjiza ni bikeya ikindi ni nabwo rega buriya bakiza baje ngira ngo 2020-2021 yego bashora muri equipe bayisanze igiye kumanuka equipe ibiragarutse ari nabwo bari aba Bruno Guimaraes ba Alexander Isaac ba Danny Ban abo bita bagiye bagurwa hari iyo sezo baguze abakinnyi nka 5 bari muri middle class bazamura equipe hari isezo yakurikiyeho bajya muri Big 4 bakina Champions League ubu basa nk'abasubiye inyuma ariko ntekereza ko baguze Lisandro Tonali muri Sami ishize nibyo ndi kugusobanura wenda ntitugiye kwinjira muri Newcastle cyane ariko nibyo nahoze nkusobanura y'uburyo ki ayo mafaranga iyo mihindagurikire ya tactique football science introduction y'ubumenyi butandukanye ku batoza batandukanye bakina ibintu bitandukanye byakoreye competition haba mu bijyanye n'amafaranga amakipe ashobora kuafodinga abakinnyi bakomeye ndetse n'abatoza bakomeye bigakereye competition ndetse n'ubwo bumenyi butandukanye abatoza kuba bakiyadapta bagahangana byakomeje kugorana iyo ni ingingo wenda tuzinjiramo kugira ngo duha abakunzi ba Triple Sports Arena ibundi ni yihe mpamvu nyamukuru tubahe facts zifatika ariko muri overview muri makeya naho ngaho itandukaniro rizira naho ngaho itaziramo icyo nyine kabisa gayo nkuko Triple Sports Arena kuri ingingo y'abatoza Deni yabigarutseho garuka ku nyuma nyinshi cyane points nziza uduhaye wenda nuko tutabashije kuzisobanura mu buryo burambuye bitewe nuko ntago Triple Sports Arena abakunzi bana dushaka kubabeshya dushaka kubaha ibintu biri karite rero Deni aragira ati impamvu ziri gutuma abatoza benshi nkuko mwagiye mubyumva tubona guhindagurika kwabo ku mugabane w'Uburayi aravuga ati ari izo business kubona amakipe mato atangiye kugira ubushobozi ku buryo na demanding abatoza bakomeye kandi tukabona kuza kwabo umubare wabo ari bake tukabona kandi kantu ko kutihanganirwa cyane n'aba club owners tugasanga ari ziri impamvu za karite ziri kugenda zibura mu batoza nko kugira kwihangana no kwiadapta ku bakinnyi bahari nk'abantu baza yagiye agaruka avuga ati Barcelona agize ubwo bishingiye ku bakinnyi bahari ntiyakiadapta ku bakinnyi bahari nkuko turi kubona Ancelotti adatakira umwataka ariko avuga ati Rodrigo na Vini ndabashyiraho Bellingham ariko tugira icyo twakora shyiraho Bellingham ndetse zikurikiyeho nshyiremo Mbappe ndetse n'akantu ka sport science tactics ziri kugenda zevorwa turi kubona football iri kugenda indura tactique abatoza bamwe bisaba ko bagenda bakicara bagasubira mu bitaro rero gayo nguko Deni ubuso ugira ngo ingingo nitwa tuyisubikira ukagira abantu mu transfer duto duhari mu batoza Liverpool Ancelotti yamaze kuhagera tuzamugaruka bamaze kumvikana mu minsi yashize yavuganye n'umu agent we bamaze kumvikana bisa nkaho byararangiye ibiganiro hagati ya equipe ya Liverpool n'umutoza ndetse n'umu agent byararangiye igisigaye ni amafaranga Liverpool igomba guha equipe ya Feyenoord as compensation cyangwa se kugura contract kuko aracyafite amasezerano kugeza 2026 iyo ni contract ariko y'amafaranga Liverpool igomba kumuha dore kuri umutoza agomba kuzana n'umwungiriza we ndetse n'umutoza ushinzwe performance abo bita ngo n'aba performance analyst nawe tuzamugarukaho Ancelotti siwe gusa hari mu equipe ya Bayern nayo ikibazo cy'umutoza twabigarutseho tushashobora kugenda
ariko kare mu gitondo aciriye ku muyange arambwira ati tegereza umuntu yitwa nyuma yo gukomanga kwa na Griezmann akiyongera amasezerano avuga ati umuntu yitwa umuntu bita Ralf Rangnick agomba kuza muri Bayern sezitaha tumwitega cyane nandi kubona bisa nk'ibyarangiye ngo ingingo yaburagamo akantu batari bari guhurizaho yavuga ati ngiye nkeneye kwizana coaching staff yanjye hanyuma ibindi byose bisa nk'ibyarangiye wenda ku bafana ba Barcelona dusoza abafana ba Barcelona umutoza Xavi yari yatangaje ko minsi ishize agiye kugenda ariko aho mu perezida Joan Laporta ndetse na director of football wa Barca wo bita Deco bagiranye ibiganiro ndetse Deco bivugwa ko ari umwe mu babaye key point kuko buriya ngo Joan Laporta yifuzaga ko Xavi aguma muri equipe ya Barcelona kuko ntabwo yari yiteguye kujya mu biganiro n'andi ma equipe bijyanye na situation y'ubukungu Barcelona irimo bijyanye ndetse n'ubuke bw'abatoza ku isoko ubu ngubu byari bigoranye ko ushobora kubona umutoza ushobora kwitwara kandi akayitwara muri situation irimo uravuga ati Xavi tuze yubakaga project birashoboka cyane Xavi yamaze no kwemera byararangiye abakunzi wa Barcelona Xavi muri Barcelona umwaka utaha arahari bishingiye ku biganiro byo bita Deco naho ndeba karamazina ye ngo ni Luis da Souza aba barati n'amazina bari menshi nakunze izina rye cyane abatoza benshi bagiye berekezwa mu dukipe twinshi Anderson Luis da Souza abatoza benshi nk'uko twaturugaga ku kibazo cy'abatoza twagiye tubona abantu nka ba Deserbi ba Morin ba Xabi Alonso yekizwa mu makipe ariko birangiye bigumiye mu makipe bavuga ko Ancelotti systeme imeze nk'iya Roberto Di Zerbi muri bakiniye bita ngo ni Total Sport yego ni tactique tuzinjiramo ariko bakiniye bita ngo ni Total Sport yenda abantu bareba Brighton barabona ukuntu ikina yataka cyane pressing mwuki guha ewana niyo systeme buri abakina Brian kimwe na Ruben Amorim wo muri Sporting Club de Portugal bashaka kuzana bamwereje muri Liverpool bamweza Bayern nabaca ikipe Ruhinga ajya kuganira nazo ubu ejo nandi ko nari gusaba imbabazi avuga ati Sporting rwose mubare ko ushaka kubona muri Premier League yari yagiye kuganira na staff ya West Ham United bishoboka nyuma y'ibikipe binini byamushakaga dushaka kubona muri West Ham rero niho buriya shampiyona y'Ubwongereza iberambi aho bibaza abo batoza bose bahuriye muri iyo shampiyona ubwo ariko wenda dusoza kuri iyo transfer ya Ruben Amorim yarimo gusaba imbabazi koko mu minsi yashize nyango ni bazari wa gatanu ni kuwa mbere yaje mu Bwongereza kuganira n'abayobozi ba West Ham gusimbura David Moyes kuko David Moyes kontra irarangira muri iyi sama siwe gusa turabona umukipe umukipe mu izina rya Yesu mutangirayo turabona umutoza w'ikipe ya Bournemouth nawe mwiza uri kwevarwa Bologna ndavuga umutoza akazina ko kagiye umutoza wa Bologna Mota Thiago Mota sana gusa Mota Xabi Alonso atoza bato benshi bari kugenda bevarwa dushobora kwitega ikiragano gishya mu mutoza tuzakomeza tugenda tubigarukaho baye nguko Triple Sports Arena